Rekanongere mbahe ikaze kandi mbashimire mwebwe mwese tubana umunsi kundi mu kiganiro inshoza y'umuco. Ikiganiro twungukiramo byinshi ku bumenyi n'amateka ashingiye ku muco, kandi ikiganiro dukurikira tukanagitanga mu karango gasumba utundi k'umuco wacu, ariko ururimi rw'Ikinyarwanda. Mbahaye ikaze rero kandi nshimira abamaze gukora subscribe mwinjiye mu muryango wacu inshoza y'umuco. Nawe niba ari ubwa mbere ufunguye iki kiganiro, kanda muri iryo jambo ry'umutuku ryanditsemo subscribe maze winjire mu muryango wacu w'inshoza y'umuco. Mbahaye ikaze rero mu kiganiro cy'uyu munsi. Ubundi iyo tuvuze itorero mu rwego rw'iyigandimi biva ku ijambo guta, akazamo ingereka ngirira aho batora, aho batorera. Urumva nyine turimo kureba uburyo dusesengura ijambo itorero. Mu kiganiro cy'uyu munsi tugiye kureba ni ibiki byigirwaga mu itorero ry'igihugu hambere. Ese uyu munsi bihagaze bite? Ese birakwiye ko ibyigirwaga mu itorero ry'igihugu byagaruka akaba ari byo byigishwa byose uko byakabaye, cyangwa ibirimo ubu birahagije, cyangwa ibyashyizwemo bikurwemo, cyangwa se dufata ibya kera tubihuze n'iby'ubu ngubu mu itorero ry'igihugu? Jyewe ndi Sam Muvunyi, ikiganiro n'inshoza y'umuco. Kandi reka nongere mbashimire abatwereka ko mudukurikira n'abaduha inama, n'iby'igiciro cyane, mukomeze mudushyigikire. Nk'uko twari tubivuze rero, iyo tuvuze itorero bitari ya madini tubamo biva ku nshinga guta. Noneho byiswe itorero kubera ko naho abantu bateraniraga bakagira ibyo batozwa, hanyuma bamara kubitora bakajya muri rubanda kugira ngo bibagirire umumaro, ndetse bigirire na rubanda umumaro, no kuvuga igihugu muri rusange. Rero mu rwego rw'igandimi iryo jambo itorero nuko twaba turivuze biva ku nshinga guta. Hanyuma nitujya mu burere mboneragihugu cyangwa se mu muco, nk'uko mu kiganiro cyacu ari byo tuba tukize imbere cyane, itorero twarigeranya n'ishuri rya none. Ryari nk'ishuri rya none abana b'igihugu, urubyiruko rw'u Rwanda rwajyagamo rukigiramo byinshi, baheraga ku ndangagaciro z'igihugu. Ndetse nk'uko n'uyu munsi bitarahinduka, by'umwihariko enye zihatse izindi nizo bagenderagaho. Iya mbere yabaga ari gukunda igihugu. Buri ndangagaciro yo gukunda igihugu, abana b'u Rwanda bigishwaga ababaye intwari mu gihugu, uko babaye intwari, intambara barwanye, uko bazitsinze, ingorane bahuye nazo, uko bazikemuye, n'icyo byamariye imiryango bavukamo, cyangwa se icyo byamariye rubanda muri rusange. Ibyo bikaba mu ndangagaciro yo gukunda igihugu. Indi ndangagaciro mu nkuru bigishwaga, indangagaciro y'ubupfura. Ubupfura ngira ngo Abanyarwanda bajyaga bavuga ngo imfura niyo musangira ntigucure, mwagendana ntigusige, mwaganira ntikuvemo, ngiyo imfura. Ubupfura rero, indangagaciro y'ubupfura yabaga ari iki? Yabaga ari ukugambirira icyiza ukanabyatuza kandi ukabivuga, ukaba witeguye no kuba wabipfira. Iyi ndangagaciro y'ubupfura nayo yerekeza ku butwari, birumvikana, kuko ntawigeze aba intwari atarabanje kuba imfura. Ubupfura bubyara ubutwari. Indangagaciro ya gatatu bigishwaga ni ugukunda umurimo. Gukunda umurimo no kuwunoza. Gukunda umurimo no kuwunoza, aha rero niho dusanga aho bigiraga imyuga myinshi itandukanye. Ngira ngo iyo tuvuze imyuga ntago ari iy'ubu gusa. Imyuga yahozeho no mu Rwanda rwo hambere, guhera kuri Gihanga ngoma ijana, uwari umucuzi ari nawe watangije umwuga w'ubucuzi mu gihugu cy'u Rwanda. Rero abahungu bigishwaga byinshi birimo ububaji, gucura n'ibindi byinshi. Hanyuma abakobwa nabo bakigishwa kuboha imisambi, ibirago, ibiseke n'ibindi. Ibyo byose rero iyo myuga bayigiraga mu itorero, hanyuma bakazasohoka cyangwa se bakazasubira mu miryango yabo bafite icyo bashoboye gukora mu buzima busanzwe, bafite icyo bazi kandi kibafitiye umumaro, ndetse kinawufitiye rubanda nyamwinshi. Ibyo rero babyigiraga mu itorero. Indi ndangagaciro yari indangagaciro y'ubumwe. Ubumwe bw'Abanyarwanda ryari ryo shingiro ry'imibereho n'imiyoborere yabo. Ubumwe ryari ryo shingiro nyine ry'Ubunyarwanda.
ubumwe rero abahanga habigishwaga ko umunyarwanda ari nkundi aho ava kagera hose ngira ngo ibi byagaragazwaga n'imitegekere yari iri mu Rwanda aho bavugaga yuko nta muyobozi mukuru ugomba kugira ubwoko urugero ni ku bami baravugaga ngo umwami ntagira ubwoko umwami ntagira umuryango yitwa izina akiri mwene muntu yamara kuba umwami akiyegurira rubanda akagikwa niyo mpamvu bavugaga rero ko umwami atagomba kugira ubwoko niyo usomye ubucurabwenge nk'uko bigaragara mu gitabo cya Alex Kagame Musenyeri yanditse ku mateka y'u Rwanda avuga yuko umwami yahabwaga izina rigasimbura iry'ubututsi niyo mpamvu mu bucurabwenge bavugaga ngo izina rye akiri umututsi ni kanaka ariko ubu ahawe iri zina iri niri iryo ahawe rigahita rihanagura iryo yarasanganywe nk'umuntu ufite ubwoko abarizwamo ibyo rero bigatuma ubumwe bw'abanyarwanda bushingira ku mwami wabo ubutware bwabo uko bayoboye n'amashyo n'imikumbi ibyo byose n'ibyabahuzaga bakaba umwe ubumwe rero nayo yari indangagaciro ikomeye cyane mu banyarwanda ni ukuvuga ngo indangagaciro enye zihatse izindi tugira mu muco w'u Rwanda ni gukunda igihugu gukunda umurimo ubupfura hakazamo n'ubumwe ubumwe ubupfura gukunda igihugu gukunda umurimo no kunoza izo ndangagaciro enye zihatse izindi mu muco w'u Rwanda ndetse no kuva na kera zikaba arizo zashingirwagaho mu itorero bigisha abana b'u Rwanda kugira ngo bazavemo abayobozi beza kugira ngo bazavemo abagore n'abagabo beza bubaka ingo ingo zituma igihugu kibaho igihugu cyubakira ku miryango iyi miryango rero yagize ikibazo ikabibanye nabi burya tube tumenya yuko hari indi miryango myinshi turimo kwica yari kuzakomoka kuri abo ngabo abo uburere bwagiye cyangwa se izo ndangagaciro zitakurikijwe rero mu by'ukuri iyo turebye ikiswe itorero mu bihe bya none simpamya neza ko bigikorwa nk'uko byakorwaga icyo gihe nk'uko tubivuze tugiye ku ruhande rwo gukunda igihugu nibyo koko indangagaciro barazigishwa bakamenya amateka aranze igihugu bakamenya iby'igihugu cyanyuzemo bakamenya ingorane cyahuye nazo ndetse bakaniga uburyo igihugu cyazigobotoye nubwo hari zigihari ndetse bakinafata umwanya wo gutekereza gufata ingamba kugira ngo ibyabaye bitazasubira aho ngaho ndumva ibyo tubyemeranya indangagaciro yo gukunda umurimo no kunoza dushobora kuvuga yuko wenda itakiri itagifite imbaraga nka kera iyo umuntu yabaga ari umucuzi koko akabikora agacura akamenyekana ko acura afite ibikoresho bijyanye n'ubucuzi nta kindi wamushakaho iyo umuntu yabaga ari umuhinzi yabaga umuhinzi ariko nyuma hajye haza ubuhinzi bworozi umuntu kumva ngo ni umuhinzi mworozi kubera ko arahinga akanorora ngira ngo umwami ubuyobozi igihugu cyari gifite bwari bwubatse mu buryo umwami abaho hakaza n'abatware twagereranya ku rwego rwa kabiri hakaza n'abo bitaga ibisonga ibisonga n'ababaga bameze nk'abungirije abatware ku misozi runaka ibisonga rero nabyo byari bikomeye mu buryo bw'imiyoborere y'igihugu kuko nabo bari bafite uburyo bagera ibwami bakagerayo ibyo rero birumvikana ko batari boroshye kuko buriya mu gihugu ugize imana ukaba ufite umuntu uzinaranye n'abakomeye cyangwa se ukaba uziranye na Muzehe Perezida wa Repubulika uvanga mubaye muziranye aho wakenera hose ibyo wakenera byose wabibona mu gihugu kandi uko niko kuri hanyuma izi ndangagaciro rero iyo bavuze gukunda umurimo no kunoza ubu ngubu ubona harimo akantu katameze neza niko navuga ibyo umuntu yiga ibyo umuntu atozwa n'ibyo asigaye akora usigaye ubona bihabanye ntabwo nzi niba ari ibyo byiza niyo mpamvu twatangiye tuvuga ngo ese uko itorero ryari riri mu bihe bya kera byaba ari byo byiza cyangwa uko ubu ngubu itorero ry'igihugu rimeze nibyo byiza ngira ngo ni nuko turi busoze ntimutekereze ko ndi ubahe igisubizo turasoza nyine uku nguku ndakomeza ariko turaza gusoza tureba ese birakwiye ko itorero ry'igihugu rishyirwamo ibi n'ibi cyangwa birakwiye ko ibi bikurwamo
hagashyirwamo ibi n'ibi n'ibi n'ibi. Kubera ko iyo urebye neza imikorere yacu mu buzima busanzwe, usanga haragiye hazamo utubazo tw'uburangare, utubazo tw'abashakanye, utubazo twinshi dutuma umuco, imibereho n'imibanire by'Abanyarwanda bibangamirwa, bigatuma indangagaciro enye zihatse izindi zisa nk'izitagendeweho neza. Hanyuma nanone mu itorero ry'igihugu rya none dushobora kureba kuri ya ndangagaciro yo gukunda umurimo no kuwunoza. Ese ni iki abagiye mu itorero bashobora gutozwa kizatuma wenda babasha kunoza umurimo? Twabonye ko kera bigishwaga imyuga irimo ubudozi, ariko gukana impuzu, tuvuga gukana impuzu cyangwa se imikane, twabigereranya n'ubudozi nyine gucaka ibyo Abanyarwanda bambara, hakabamo kubaza ibikoresha Abanyarwanda bakoreshaga mu buzima bwabo bwa buri munsi, hakabamo gukora imitako n'ibindi bakeneraga mu buzima bwabo bwa buri munsi. Ni ibintu byinshi, ni ibintu byinshi, ariko hamwe n'Imana yabikoze, izongera idufashe, izongera itugarurire ibihere kaba ariko tuvuga, Abanyarwanda bongere basubire ku muco, ibyo turabyizeye nta gushidikanya. Kuri indangagaciro y'ubumwe, ngira ngo nayo igihugu kirimo kirashyiramo imbaraga ngo ubumwe bw'Abanyarwanda bwongere bwimakazwe, ubumwe bw'Abanyarwanda bwongere bube ishingiro ryo kubaho kwacu, ubumwe bw'Abanyarwanda bwongere bugaragaze ubudaheranwa. Ibyo bigaragarira rero mu bikorwa Abanyarwanda bagenda bitabira, ariko dukomeza kubihuza no kureba niba ese byagushyirwa mu itorero. Ngira ngo iyo urebye hirya no hino mu gihugu, ubona uburyo Abanyarwanda bitabira gukora umuganda, bitabira ubwisungane mu kwivuza, bitabira inama rusange z'abaturage n'ibindi byinshi bituma bahurira hamwe bakagira uburyo baganira ku cyabateza imbere mu buzima ndetse n'imibereho yabo. Ibyo byose rero bigaragaza ko Umunyarwanda muzima abatekereza ku iterambere ry'igihugu, Umunyarwanda muzima abatekereza uko yabanira mugenzi we, bagaturana badatongana hari amahoro nta mahane, abantu bakabana neza nk'uko bikwiriye. Rero mu kiganiro cy'umuco uyu munsi, ni ukubabwira ngo mu by'ukuri mwaretse tukareba ukuntu twashyira ku murongo ibisa nk'aho bitagenda neza kandi biko bishoboka. Impamvu bishoboka ni iyihe? Ngira ngo wenda tugana no ku musozo, kuko nk'uko twabivuganye tuzatuganira ku kintu wenda iminota mike, hanyuma imyinshi namwe muduhe ibitekerezo hano hasi mu rubuga rw'ibitekerezo, mutubwire uko mubyumvishije. Rero arimvuze ngo gute bishoboka tugana ku musozo. Impamvu ibi bintu byashoboka, turi mu isi y'iterambere aho imbuga nkoranyambaga zikoreshwa cyane, ariko ikibabaje nuko usanga tuzikoresha tudakwishakira ibibi, tutazikoresha dushaka ibyiza ngo tubisangize n'abandi. Nk'ubu twakwiye kumva ibiganiro nk'ibi dukora tukagerageza kubisangiza abandi kandi benshi, nibwo byatugirira umumaro ndetse umumaro w'igihe kirambye. Rero wenda ndaza gutanga icyifuzo, haba ku bantu tuba tubona bashobora kugira icyo bamara kuri ibi bintu tuba tuvuga by'umuco, ababa babazi mujye mubasangiza ibi biganiro dukora. Icyifuzo cya kabiri, wowe ukanze kuri ikiganiro ukacyumva ukakirangiza wibyihererana, gisangiza abandi. Icya gatatu, wowe ukoresha imbuga nkoranyambaga, nyuma yo gusesengura no gushungura ko hari ibyumvisha bibangamiye umuco, bibangamiye gahunda z'indangagaciro z'umuco w'igihugu cyacu, menyesha abandi bantu, kirabuhaye makuru kugira ngo iminsi abantu bazagira ibyo bahengekamo, tujye tubona dufite abantu bandi bashobora gukora nk'ibyabo bari gukora kandi neza. Icyo rero nicyo cyifuzo ufite gikomeye, hari n'ibindi twakifuza ku itorero ry'igihugu, ariko namwe ni mu byandike muri komantere. Ndabasabye abakurikiye ni mu byandike. Hanyuma tugiye gusoreza ku kantu navuga gasa nk'ari gato k'umukoro dufite kuri izi mbuga nkoranyambaga nshyashya za Twitter, Instagram ndetse n'izindi. Rubyiruko cyane cyane, nimureke duhugukira gukoresha imbuga nkoranyambaga, kandi dushungure ibyo twumva hirya no hino bitari byiza,
natwe dusubize imbuga nkoranyambaga zirahari abazikoresha bafite imbaraga ariko natwe twashyizemo imbaraga turazikoresha kuko iyo urebye abantu bavuga ibintu bisenya umuco bisenya indangagaciro z'umuco bakoresheje izi mbuga nkoranyambaga iyo urebye umubare munini bakurikira nuko akenshi baba babonye uburyo bagera kuri izo mbuga nkoranyambaga natwe rero birakwiye ko dukora uko dushoboye tugakora ibintu bituma izo mbuga nkoranyambaga tuzikoresha twubaka aho kuzikoresha dusenya kubera yuko nkuko twabivuze ubumwe bw'abanyarwanda nizo mbaraga zacu ubumwe n'ubudaheranwa niyo ntego kubaka igihugu ni twabyitiyemo niyo mpamvu n'iterambere rituvuna ariko aho rizazira tuzagenda turuhuka reka rero nsoreza aha ijambo ry'ubwenge rishobora kutagutuza mu miturire y'abatunzi rikagutuza mu mitima ya rubanda njyewe ndi Sam Muvunyi ikiganiro inshoza y'umuco nakagaruka amahoro y'Imana abane namwe wakoze we wafashe umwanya wawe ukadukurikira niba utarakora subscribe kandi muri iryo jambo ry'umutuku yanditsemo subscribe ufungura n'inzogera kugira ngo ibiganiro tuzadukora ugihita ubibona mu bambere amahoro y'Imana abane namwe ndabashimiye.